Mu masaha ya saa tanu yo kuri uyu wa kabiri mu mudugudu w'Intwari mu kagari ka Kabasengerezi mu murenge wa Mwima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, inkongi y'umuriro yibasiye inzu ibyarimo byose birashya birakongoka. Bamwe mu baturage baganira na BTN TV bakaba dutangarije uburyo iyi nkongi yaje ndetse n'uko bayibonye. Yewe nari ndi hanze ndimo kumesa, ngiye kumva numva bimunzi bintu birimo biragurumana. Ninjiye mu nzu ndebye sanga umuriro urimo uragurumana mu nzu hose. Nakimwe twarokoyemo n'iki na kimwe, ibintu byose byahiriyemo. Ngiye kumva numva induru y'abana iravuze, ndaza ndavuga se bigenze bite. Tugeze hepfo ku muhanda dusanga inzu umwotsi wayirenze. Turazamuka dusanga hari amadirishya yahiye, ibintu byahiye mu nzu, bahita bahamagara kizimyamwoto. Ku ruhande rwa nyir'inzu ndetse n'uyibamo baravuga ko ari igihombo. Bombi baravuga ko bakagombye kugira ubufasha bahabwa. Ejo hari niyomba umudasha kuri umugabo watangiye gucya saa cyenda n'igice. Ubwo nari nicaye hano ku muhanda mikanza ndaza, abantu barafasha turazimya. Babanza gushya amatora n'imyenda mu cyumba n'ibikoresho n'imyenda w'umudamu n'iy'abana. Ubwo tubona birarangiye turaryama. Mu gitondo mbyuka njya gushakisha imibereho, banterefone ngeze i Remera ngo inzira gucya ngo polisi ngo ije kuzimya. Nibwo nje ndebye mu rugo nsanga ibintu byose byahiye, nta kintu nabashije kurokora. Ukurikije ubona inkongi y'umuriro yatewe n'iki? Insinga zajyaga ziturika ariko ntacyo ntitubone ikintu cyaba cyabitwitse, ariko insinga ubundi zajyaga zigaturika ariko sinamenya ikintu cyaba cyabitwitse, kuko twararebye tubona nta siriko yabaye. Nubwo hanacyo nta siriko twabonye, ngo njyewe byambera amayobera sinamenya uko byagenze. Uyu munsi wo hahiye ndahari, bampamagaye ndiremye. Mu nzu yawe hahiyemo ibintu bifite agaciro kangana gute? Ugereranye ibyo kurya byo byari birimo byari bihagaze nk'ibihumbi 60, kuko nari nahashye muri mikoro nahahiremo umufuka w'umuceri, hari hasigaye ibiro 30 by'umuceri, hahiramo kawunga ibiro 25, hahiramo n'ifu y'igikoma y'abana, hahiramo n'isukari n'utubati two muri saraka, ak'ibikoresho n'ak'imyenda y'abana. Hahiramo n'amatora ebyiri y'abana n'iyatu turyamaho n'iy'abashyitsi ya gatatu n'intebe za saro. Dushyizeho n'agaciro k'ibihumbi 500, ibikoresho byonyine. Imyenda ubwo sinayibariyemo. Igihe cyose aba n'uko Leta yadufasha, ubu nta hantu n'ukwerekera afite, nta n'akazi nageraga gafatika. Naranguraga imyenda nkagenda ashyira abakiriya bakangurira, nta n'iseta nari mfite nkoreraho. Ni nk'uko ubuzima nari mbayemo no muri korona hose nari mazijya nicaye mu rugo, nta kintu na kimwe usigaye n'ejo n'udufaranga nari mfite nabicungiyeho twahiriye mu nzu 45,000 nari isigaranye. Umuriro uko waje nyine tubona biratse birahiye, tukizamo bimwe ibindi birangirika. Kugira ngo iyi nkongi ibe yagabanuka cyangwa se mu buryo bwo kuyizimya, hitabajwe polisi y'igihugu ishami rishinzwe kuzimya umuriro, ari nabo baje kuhita bahagera maze babasha kuhazimya. Ku ruhande rw'abaturage bo ntibiyumvisha ngo icyaba cyatumye iyi nkongi ibaho, dore ko polisi y'igihugu ntacyo yabitangajeho. Uku kutavuga rumwe kw'aba baturage ku cyaba cyateje iyi nkongi, bamwe baravuga ko ngo bishoboka ko ngo yaba yatewe n'umuriro waturutse mu butaka, abandi bakavuga ko ngo ari ikibazo cy'amashanyarazi. Aha bakaba ariho bahereye basaba inzego zibishinzwe kubafasha, kuko ibintu byose ngo byari kubatunga cyangwa byatumaga ngo iminsi yicuma byose byangiritse. Ni inkuru ya Janvier Semigabo mu ijwi rya Celestin Ntawirisha Amaboko, BTN TV.